hari umuntu numvishe w'igitsina gabo ari kuri Greta avuga ngo nyine yakundanye n'umukobwa bashyiraho intego nyine ni kwakundi mvuga ngo nuhura n'urukuta mu nzira yawe wisubira inyuma igama yari yo kugira ngo urugurire ururenge umuntu ufite vizio cyangwa se couple ifite vizio ntago ntabwo itinzwa cyangwa se ngihangayikishwe na za challenge already muranazi donc vizio ibafasha kumenya urugendo mugiye kujya mukora meza yego kose zo challenge muwa mubizi ko muzahura nazo ko nimba muvuze ngo turashaka ko mu myaka 10 tuzakora mariage you have to know ko hari ibigihe muzahura n'ubukene igihe muzahura n'abantu babarwanye ibyo byose mwa mwabisetinze mureba nyuma ya vizio muravuze mu TV vizio yacu ni iyi mwamaze kumva vizio ya buri muntu ariko nanone mwumvishe na vizio yanyu muhuriyeho akenshi rero vizio ku rukundo ni bya bintu bizafasha urukundo gusurvivinga mukagera kuri ya step ya nyuma mama mwifuza ya step yo kugira urukundo rwiza ya step yo kubana ya step yo kugira abana ya step yo kugira umuryango mwiza ubanye neza ibyo byose ni ibintu bishobora kugaragaza vizi y'abantu bashobora kwiha none ahubwo mukahita mushyiraho za ntego twarebeye hamwe mu biganiro byatambutse nubwo tuba tutazi neza ko koko bizakunda maybe ntago tuzi nimba tuzagezaho tukibaho yeah. ariko tuvuze ngo wenda mu myaka 5 nje nawe tuzabana already ibyo bintu turabizi already turabizi turabizi that's why ibyo mukora byose muganisha kuri cyakerekezo yego ugomba kuba ahuri kugihe ugomba kuhabera ukanagora ukanahakorera icyo wateganyije cyangwa se ugomba kuhakorera muri icyo gihe ugomba kugikoramo Hi Rwanda, hello, mumeze mute, twongeye kubasoza kandi tubahaye ikaze kuri M250 TV, fie. Oui. Namahoro. Namahoro mwese. Urakomeye cyane. Meze neza. Umutima uratera neza. Yeah, of course. Yes, twagarutse guys, twagarutse mu kiganiro Ruganze TV show, ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibintu byinshi bijyanye n'imibanire, urukundo. Bese tukaza tukaganira tugakora dialogue tukumva ibyo ari byo kungingo tuba twabateguriye tuganiraho ubundi namwe mukagira ibyo mugenda muhuza n'ubuzima muba mubayemo ubundi ubuzima bukarushaho kugenda neza fie oui none namaro basa wambaye neza cyane merci niki wabwira abantu badukurikiye twitegura tuninjira mu kiganiro cyacu Ruganze TV show Murao neza. Nimisi Ruganza nkuko bisanzwe mu kiganiro Ruganza TV show. Ndabasuje kandi mbahe ikaze kuri M250 TV muri cyo kiganiro nyine Ruganze. Murakaza muri isanga duhari ku bwanyu. Duhari ku bwanyu. Sasa rero hari ho ubushyuhe bwinshi fiete sinzi rimba utatangiye kubyumva ubushyuhe bumeze nabi cyane. Harashyushye. Ariko nyine muragerageza kwambara kenda tworoheje bitewe na cream yeah bitewe na cream sasa twatangiye no kwinjira n'ubundi mu gihe cy'imeshi yego ndakeka muri ino minsi rwose tuzakenera amazi menshi tuzakenera imyambaro itaremereye cyane yoroheje ndakeka tuzabicamo cyane hanyuma munatera ibiti byinshi tujye tubona tuyagarega Nibyo tubona muyaga wundi ubuzima burushaho kumera neza. Mbibutse ko amazi ariko tutagomba kuyanywa mu gihe cy'izuba ryinshi. Amazi ni ubuzima, tugomba kuyanywa buri gihe buri gihe. Byibuze ugomba kuba unyweye litiro imwe cyangwa eshatu. Byibuze izibaye nkeye yaba imwe n'igice. Byibuze litiro imwe ku munsi. Imwe cyangwa imwe n'igice. Byakugoye. Litiro imwe byibura. Ebyiri n'igice rwose. Ariko wundi muragomba kunywa litiro eshatu. Zamas. Hari umuntu ukubwira ngo nge nzayanywa narohara. Aya, ibyo ntabwo ari byo ko turi kwiyangiriza ubuzima. Nanjye namaze igihe kinini ntanywa amazi. Byamviremo uburwayi. Njya kwa muganga bantegeka kuyanywa ariko naranyoye bimera neza ubu ndakomeje. Niko na ntari gusa neza. Yes. Namazi. Namazi. Amazi ni menshi. Yes, guys, turabakunda cyane twagarutse. Ikiganiro cyacu n'ubundi mumaze kutwereka ko abantu bamaze kutwereka ko bari kumwe natwe
iyo dukurikije uburyo mutureba wenda ntago ari views nyinshi cyane ariko abagerageza kureba bitwereka ko bareba video bayikunze kandi bagakurikirana inyigisho kuko aho kugira ngo tugire views nyinshi ariko utarebye video yose ngo wumve message ziba zigeze zirimo hari igihe amakuru y'ingenzi abari mu mpera za video yeah of course hari igihe nyine umuntu areba video tayirangize akageza hagati thanks hari n'uyikina ariko atari kuyumva atari okay gusa ati ntage views ako byabyize views bitanze ukanumva ibirimo So guys mukururu dutebe wa mugani wa Fiete Miss Ruganze n'ubujye babwira ati mukururu dutebe mwegere hino so mwegere hino tuganire twazanye ingingo no munsi Fiete tugiye kuganiza abakunzi bacu ngira ngo muri comment nabo babahawe ikaze bashobora kwandika bakatubwira ko baba bumvisha ingingo tuba twaganiriyeho ibitekerezo inyunganizi twese tuba bifuza ibibazo ya nibibazo rwose tunabibutsa ko kandi tubaha makuru nyine kugira ngo mugerageze kwita ku mibanire yanyu ariko nanone hari igihe byanga ni nayo mpamvu habaho inyigisho cyangwa se ubufasha bujyanye n'imibanire habaho abakansala bajyanye n'ibijyanye n'imibanire ikigo cyacu rero n'ubundi kibafasha kuba mwahura n'abashobora kubafasha mu bijyanye n'inyigisho mboneza mubano uburyo bufatika cyangwa se imbona nkubone mu biganiro bijyanye na therapy cyangwa se couple therapy nyine ibiganiro bijyanye nyine no kufashanya mu bijyanye n'imibanire ibintu bikarushaho kugenda neza ibyo byose rero nta handi wabisanga ushobora kubona nimero aho ngaho tuba twashyizeho ukatwandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukanaduhamagara tukagerageza kuguhuza n'inzobere zishobora kugufasha mu kungingo zigiye zitandukanye tugira n'ibiganiro by'ubuzima bwo mu mutwe ubwo ntitwibagirwa ko nyine n'ibibazo bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe biba bihari bitewe n'ingingo tuba twagiye tugarukaho byose ushobora kutwandikira kuri iyo nimero tuba twabahaye ubundi ubuzima bukarushaho kumera neza Fie sha umeze neza cyane wambaye neza umusatsi ni bien ibintu ni sawa cyane ndakeka no ku munwa wa mugandi tujya tuvuga ngo imana yagukojeje ikara ku munwa rwose ibintu byo kubwira abanyarwanda ndakeka nabyo birahari ku ngingo tujya kuganiraho urakoze cyane so guys reka tuganire ku ngingo ijyanye no gukreya relationship vision sasa rero abantu barakundana pe bagakundana ariko se kugira intego cyangwa se kugira intumbero cyangwa se kugira icyerekezo muganisha mu rukundo rwanyu biraba nibyo bintu tugiye kuganiraho njyewe na Miss Ruganze nk'ibisanzwe nge abandi muhire nyine psychologist tugiye kuganira na Fiete Miss Ruganze poet of course yes tunabibutsa ko ushobora gusanga ibisigo bya Miss Ruganze Poet kuri channel ye Miss Ruganze Poet nubundi ugakurikirana nubundi amakuru ajyanye y'ubwenge ibintu biryoheye amatwi rwose ariko nanone bigiye birimo inyigisho sasa Fiete kuri icyo kintu nari mvuze cyo kugira vision nk'abakundana abantu benshi nyine binjira mu rukundo ariko rimwe na rimwe kugira ngo twaganire ku kintu cyo kugira intego akenshi intego zidufasha kugera kuri vision y'ubundi tuba twarashyizeho wenda twabahaye icyo kiganiro mbere cyo kugira intego ariko reka tubanze tuganire nanone ni gute abakundana bashobora gushyiraho icyerekezo cy'urukundo rwabo ubundi byamara iki tugiye kubirebera hamwe muri iki kiganiro nubundi Fiete ndasa nk'ugusembura kubera ko abantu still bagenda bavuga ko urukundo rudashoboka ariko akenshi tugenda tubishingira kuri izi ngingo tugenda tuganiraho nkeka ko iyo wowe n'umuntu mukundana mufite icyerekezo hari biroro ni ibintu byumvikana ni gute abantu bakundana bashyiraho icyerekezo kandi kikabafasha kubera ko nyine baravuga bati urukundo ntirushoboka ariko nanone icyerekezo kuba umuntu yagira vision
twese tuzi icyo bita vision 2020 reka tubanze tubyumve kimwe wa mugani n'abadukurikira banze bumve ngo undi kugira icyerekezo bimaze iki cyangwa se bikorwa bite twagize igihe cy'icyerekezo nk'igihugu cyacu twise vision 2020 turavuga tuti mu gihe cya 2022 tuzaba dufite ibindi bitwagezeho mu burezi mu mibanire mboneza mubano mu miryango mu iterambere tuzaba turahanaha ubukene buzaba bwaragabanutse ku kigero kiniki ya ubukungu buzaba umeze gutya so let's back muri relationship rero nk'abantu bafite bavuga bati tugiye kubana tugiye gukundana kugira icyerekezo ese ni ngombwa kucyari ngombwa k'ibyo bintu tugiye kuganira yego fiete nguhaye ikaze mu kiganiro yego so tubwire rero tubwire kuri wowe wumva kugira icyerekezo nk'abakundana cyangwa se ni ibihe byerekezo bishoboka abakundana bashobora gusettinga bitewe n'ukuntu bashaka kubana ushobora gushingira ku rugero rw'ibyabo ushobora gushingira ku byo wabonye cyangwa se n'ibitekerezo byawe kubyumva kubera ko icyo tuba dushaka ni ukuganira ku bitekerezo byacu n'abadukurikiye nabo bagashyiramo inyurabwenge zabo ubundi tugashyira mu bikorwa ibyo tuba twagerageje kuganira for example urugero niba hari couple ushobora kuba babana cyangwa se batabana kureka turebere kuri babandi batarabana ushobora kuba njyewe mfite akazi naba ninjiza amafaranga runaka shira wanjye nawe afite haba nawe afite ashobora no kuba biwawe cyangwa se nawe acumbitse ariko nkavuga nti reka nkore cyane aha hantu mba byibuze nzajya hisumbuyeho bitewe n'ubushobozi nzaba mfite reka nihe iki gihe niki nzabe mba mu nzu wenda y'ibihumbi wenda se nkane niba ngubu ndi kuba mu nzu y'ibihumbi veni kaze mba mu nzu y'ibihumbi se nkane of course izaba ari nziza kurenzaho kandi koko ya vision nishyiriyeho in order to achieve my goal intego nishyiriyeho nzayachivinga ni nkora cyane koko kugira ngo cyakerekezo cyanjye nishyireho kizaba impamo nibyo rwose aho ngaho mu bijyanye n'imibereho mu bijyanye n'ubukungu ubuzima bwiza mwaba mushaka kubamo gusettinga ibintu cyangwa se imibereho mushaka kubamo ni ikintu cy'ingenzi cyane wenda nanone reka ngerageze tubicemo ibyiciro bigera kuri bitatu ubundi umuntu ku giti cy'aba yifitiye viziyo njyewe nka muhire haraho nshaka kugera mfite intego izi n'izi ku bijyanye n'umuryango sindashaka kugira umuryango umeze gute ndashaka kugira umuryango ubanye gute ndashaka kugira umuryango ubayeho ute mu bijyanye n'indi mibereho isanzwe nawe fiete ufite uburyo ushaka kubaho ku giti cyawe ufite icyerekezo uri kuvuga uti mu myaka wenda 15 ngomba kuba ndaha ngomba kuba mpagaze gutya mu buryo bw'ubutunzi ngomba kuba mpagaze gutya mu buryo bwa relationship of force mfite umukunzi tubanye gutya tushaka kugera kuri ibi n'ibi byose tukagenda ubisettinga so ibyo rero nkeka ko cyangwa se ikintu cy'ingenzi cyane kibanza burya mu bijyanye no gucreating vision cyangwa se icyerekezo nk'abakundana murabanza mukibanda ku cyerekezo cya buri muntu yego icyerekezo cya buri muntu ni ingenzi cyane kubera ko nyine mbere y'uko duhura hari ibyo nari mfite hari inzozi nari mfite hari ibyo numvaga nshaka kugeraho hari n'uburyo nabonaga urugo rwanjye ruzaba rumeze so iyo umaze kureba rero nka fiete ese niki wari ufite mu mutwe wawe ni izihe inzozi ni cye cyerekezo wari ufite wenda washakaga umugabo w'ibogari ashakaga kuvuga uti ngomba kuzagira sheri w'ibogari so ugize ibyago wenda ntago abayeho ibogari sibyo ariko ntago bikubuza kubivugaho nubwo mwaba mwarahuye n'umugabo wenda utaraba ibogari ukavuga uti sheri rero nari mfite viziyo yuko mu gihe runaka nzaba mfite umugabo w'ibogari rero ndabona hari ukuntu bitamezemo neza ubwo ndashaka ko tuza kugeraho noneho mwembi muhuza viziyo nanjye nkanjye nka rero nkavuga nti
Okay, nashakaga rero umukobwa umeze neza uri fit uri kuri taye maybe ntago wendo turi kumwe ari kuri taye. Yeah. Hey. Ariko still iyo vision yange ndacyayireba ndavuga nti ngomba umugore wange cyangwa se uzaba umugore wange agomba kuzaba ameze gutya na gutya tugomba kuzaba tumeze gutya na gutya. Hanyuma mumaze kumva vision cyangwa se cyerekezo cya buri muntu noneho muhita mureba cyerekezo cyanyu mwembe. Yeah, akuple murashaka kugera he. Mushingiye kuri vision ya buri muntu mwebwe murashaka kugera he. Ni gute rero dushobora guhuza icyerekezo dushingiye kuri ibyo ngibyo bibiri. Hari vision y'umwe, hari na vision y'undi, ariko nanone mukeneye kuzihuza mwembi mukagira vision imwe. Yeah. Icyo rero nicyo kiba gisigaye gukora. Ni nibintu bishobora kuborohereza kuko guhuza vision mwamaze kumva vision ya buri muntu byo biba byoroshye. Icyo kintu rero aba ari ikintu cy'ingenzi ngira ngo fiet ushobora kwita ubona ibyiza byabyo nk'abakundana se nko ku mukobwa kuba afite icyerekezo kimwe n'umuhungu bakundana wumva bya bimaze kuba uko mbyumva kuba askapo kuba abakundana baba bahuriye ku ntego imwe bishyiriho cyangwa se icyerekezo bashaka kugeraho bituma bombi umwe aba proud y'undi akumva aramwishimiye mu gihe cyari cyo cyose kandi agakora cyane uguye umwe akamotive undi kugira ngo bazagere kuri ya ntego bishyiriyeho ibya bindi basetinze byose bigere ku ndunduro kandi ku murongo neza. Barashyigikirana umwe yanacika intege ndakambwira ati wicika intege bizagenda neza reka nguzamure gutya hano ibuka bya bindi kandi tugomba gukomeza kuko none se bundi baravuga ngo ugenda mu nzira ugahurayo n'urukuta nuzasubira inyuma ahubwo uziga amahere yo kugira ngo urwurire ururenge kuko igihe uzafata uri gusubira inyuma gushaka indi nzira igihe wihaye cyo kugera hahantu kizaba kiri kurenga shaka uburyo urwurira byibuze nubwo wakererwaho iminota iba ari mike. Ni ikintu cyiza cyane kuba abakundana bafite vision urumva nyine ubundi kugira ubundi vision y'ikintu imaze ni nkuko waba uri nk'ahantu ariko imbere yawe ubona umusozi ureba imbere yawe. Yeah. Uze ngo kugira ngo ugere kuri uriya musozi nuko uwureba urawubona uvuze ibyiza biri huri kubibona rero icyo vision imara ni ugutumbira ubundi vision ni ukugira intumbero like ni ugushyiraho intu ikintu utumbira icyerekezo kwa hari igihe hari igihe muri primaire bashyiragaho igihe umwanya wa sport bagatambika agati cyangwa se bagaca umurongo twiruke utanguranwa ubutanguranwa noneho nk'abakundana bose baba baharanira kugera kuri wa murongo yego bogereye cyarimwe bafatanyije bahuje ya nk'ukuntu twafataga iyo twabaga turi mu itorero bagafata akantu gafite udugozi twinshi ni bagiye kuntu bakita bagashyiraho akadenesi tugomba gutwara neza umukorongiro kugira ngo hatagira utwara nabi kakandi kakagwa kandi byitwaga ko ari igihugu cyacu duhetse nyine bisaba ko buri wese abari ku murongo ngenderwaho kugira ngo koko ya ntego bishyiriho cyangwa se cyakerekezo bazakigiremo neza biciye mu nzira nziza nubwo bahuriramo n'ibibazo ariko batwaze bazageze kuri bagere ku ndunduro ya bya bindi bishyiriyeho ibintu bimeze neza kandi bibahana courage haba mu kazi se mu rukundo rwabo narwo ruriyongera kuko redi baba babizi babiziranyeho bazi ibintu bagomba kugeraho babazi ibyo barimo ntago baba bari mu kajagari ye buryo iyo ukora ikintu uzi aho ugomba kugisanga bitandukanye no gukora ikintu mu kigare like ubuhumyi utazi ngo ubundi urukundo ruragana he ike ni imagine nge nawe turi mu rukundo ariko nituzi iherezo ryacu nubwo tuba tutazi neza koko bizakunda maybe ntago tuzi niba tuzagezaho tukibaho ariko tuvuze ngo wenda mu myaka 5 nge nawe tuzabana
already ibyo bintu turabizi already turabizi turabizi that's why ibyo mukora byose muganisha kuri cyakerekezo yego eh bura ntago bishoboka ko uri umuntu muzima utekereza neza mindset yawe iri ku murongo ntago waba wenda ufite inama cyangwa ufite class uri kureba ku isaha wenda uko atarabura iminota 10 kandi haracyarimo intera ndende nta ukomeza kugenda gakeye ngo n'ubundi aho ndahagerera hose ninchake magere bitinze bamane ushyiramo ingufu ushyiramo ingufu kugira ngo usiganwe na cyagihe kuko cyo ntikijya gihagarara gikomeza kigenda nyine kigenda gikora ibyacu kugira ngo rero nawe cyagihe wishyiriyeho cyangwa se wa murongo ngenderwaho inama iri butangire cyangwa se class iri butangirire ugomba ubaye wahageze biragusaba ko wihuta nushaka utege uburyo bwa bwose uri bukore buri bushobokere kugira ngo uhagerere igihe wow kuko igihe ni igihe baravuga ngo mbere y'igihe si igihe nyuma y'igihe si igihe kandi n'igihe kigucitse ngo kiragutema kibigenda gute hari akantu bavuze gusa igihe nyine igihe ni igihe ye ni igihe igihe ni igihe fiete nibyo nkuko ubivuze uze ngo iyo mwasetinze vision munakoresha igihe gito muri serious nta gihe muta ugomba kuba ahuri kugi ugomba kuhabera ukanagora ukanahakorera icyo wateganyije cyangwa se ugomba kuhakorera muri icyo gihe ugomba kugikoramo ya nibyo cyane ngira ngo iyo umuntu ya setinze vision ikintu bita vision nyine twigeze kuvuga ama challenge abantu bari mu relationship bajya bahura nayo umuntu ufite vision cyangwa se couple ifite vision ntago ntabwo itinzwa cyangwa se ngihangayikishwe na za challenge already muranazi donc vision ibafasha kumenya urugendo mugiye kujya mukora umeze yego kose zo challenge muwa mubizi ko muzahura nazo cyo nimba muvuze ngo turashaka ko mu myaka 10 tuzakora mariage you have to know ko hari ibigihe muzahura n'ubukene igihe muzahura n'abantu babarwanya ibyo byose mwa mwabisetinze mureba nyuma ya vision muravuze mu TV vision yacu ni iyi mwamaze kumva vision ya buri muntu ariko nanone mwumvishe na vision yanyu muhuriyeho akenshi rero vision ku rukundo ni bya bintu bizafasha urukundo gusurvivinga mukagera kuri ya step yanyu mama mwifuza ya step yo kugira urukundo rwiza ya step yo kubana ya step yo kugira abana ya step yo kugira umuryango mwiza ubanye neza ibyo byose ni ibintu bishobora kugaragaza vision y'abantu bashobora kwiha none ahubwo mukahita mushyiraho za ntego twarebeye hamwe mu biganiro byatambutse intego ubundi zifasha umuntu kugera kuri vision ye yego kenshi nyine intego ubundi uyiha n'igihe igomba kumara ati vision yanjye ndi kuyibona ntinze gato igihe nihaye gishobora kurenga donc ushobora gusanga byarenze ahita tibika yego iyo uzi icyo ushaka uzi icyo ushaka nta gucibwa intege n'ibigusha cyangwa se ibikurangaza uhura nabyo urwanira kugira ngo ubirenge wowe ukomeze inzira yawe kugira ngo uzagere kuri cya cyerekezo wihaye neza nubwo ibigusha biba byaraciyemo ariko ukaba wareba isize inyuma kuko uzi icyo ushaka none se fie mwatinda mu bintu byo gushwana n'umukunzi wawe gufuha kugira ute bya bindi nyine bihora bibasubiza inyuma muzi vision yanyu mwiha ntabwo mu bitindamo mushaka kugera hanaha mushaka kuzahagera igihe kiniki mugatangira mufata utuntu tutu break ngo tuve tubivuyemo so intego mwihaye muzayigeraho ryari iyo nyine ni kwa kundi mvuga ngo nuhura n'urukuta mu nzira yawe wisubira inyuma igama yari yo kugira ngo urugurire ururenge niba nka couple yanyu mwashyizeho vision muravuga muti ibi nibi nibi mu gihe kiniki tubitwaye gutya na gutya none niba habayeho case ituma mutumvikana iyo intego mwishyireho murayihagarika bumva rero vision ni ikintu cy'ingenzi of course kiranaba protege gituma mudacika intege cyangwa mubivemo ko mwa mwarihaye vision mugomba kugeraho ubwiyo muyigezeho nyine cyangwa se igihe kigeze mwaratandukanye vision nyine utayitwaye neza n'ubundi ntabwo uyigeraho
yego cyangwa se ukagera muri icyo giye wihaye nta kintu uragera urukundo rugicumbagira hari umuntu numvishe w'igitsina gabo ari ku regreta avuga ngo nyine yakundanye n'umukobwa bashyiraho intego umuhungu arabyangiza umukobwa aramwinginga arabyanga umukobwa afatize nzira umuhungu nawe afatize umukobwa igihe kiragera ategereza araheba yishakira undi mugabo agira urugo rwiza gusa ariko umuhungu nawe nubwo yagiyubatse urugo yaravuze ngo nabaye intati y'amagambo runaka namusezeranyije ibintu binibi sinabikora ubu nibwo mbona ko yankundaga kuko wa wundi yasanze bya umwe umukobwa yasanze bakoze nk'ibyo ari gukorana n'uwo yangije bagira ku bintu byiza noneho wa wundi asanze asanga noneho we amusubiza inyuma kurusha uko we yasubije inyuma wa mukobwa ura rero nshuti yanjye byaba byiza niyo hagira ikibatandukanye nka couple cyangwa se ikibarogoya niba ari ikibarogoya ushobora kwenda ko ari wowe cyaturukaho cyangwa se ari nawe ukabyumva vuba ugasaba imbabazi kugira ngo bihoshe ntabwo biba ari byiza iyo hagize ikintu kivanga hagati mu rukundo rwanyu kikaba cyatuma mururangiza ari wowe giturutseho bitinde bishire muri icyo gihe muri uwo munota uburi kumva we nta kosa ufite ariko nyuma y'igihe uzabyicuza utangira kwicuza so iyo rero vision nyine mudakoze icyo mugomba gukora kugira ngo mugere kuri ya vision ma mwara settinze bya bindi mushaka kugeraho yantumbero cyakerekezo mu mfite nk'abakundana bimwe birapfa bishobora kwinjiramo undi we mukobwa ashobora kwinjiramo undi muhungu we muhungu kandi ashobora kwinjiramo undi mukobwa ugasanga nyine icyo mwari mwiyemeje kirabananiye misiyo yanyiranze kugera no kuri vision yanyu birananiranye rwose urukundo rukaba rucumbikiye aho ngaho koko niba ufite umukunzi mbere na mbere tureba kano kantu niba ari mwiza pe umwishimira uko ari icyongeyeho akabazi gukora ikindi ushaka niki so guys ikindi ushaka niki so yeah ni nakaba kanyuzemo ariko nanone birahagije ko umuntu umwishimira kandi ko kubona ko nawe gukunda niba koko azi no gukora niba ari hasi kubera ko azi gukora ejo azazamuka rero wimushyira kure wimuta ngo ameze gutya na gutya kuko azi gukora navuga ngo uyuhinga mu murima we ntasigana kora wirebe ku by'abandi bagezeho ahubwo kora nawe uzabigereho already setting your vision yabari ukurikira wikurikira vision z'abandi ukurikira vision yawe nihagira abandi bakuyobya niyo mpamvu twaje tubazaniye iki kiganiro nibyo reba kuri vision ze nko mukundana nawe arebe kuri vision zawe ariko none muhuze vision mukore vision imwe nk'abantu bakundana ugira icyerekezo kimwe mushyireho cya kintu muvuga ngo kiriya kintu nicyo twifuza mu rukundo rwacu reka tukigereho mwihiyo misiyo yo kukigeraho kandi ngira ngo iyo mubikoze neza ntago uyoba ntago uca mu zindi nzira cyangwa se ngo uyobere mu nzira z'abandi ngira ngo fiat ikiganiro cya risawa batubwire nabo ko batubwire muri comment ese ni ibihe byiza byo kugira vision ese vision wabyumvisha ibyo ari byo ese ushobora wowe gusettinga vision n'umukunzi wawe urishwa ko mwayigeraho twashyizeho ibindi biganiro bijyanye n'intego gushyiraho intego nababwira ko rero iyo mumaze gushyiraho vision cyangwa se kugira vision imwe nk'abakundana za ntego bwa buryo mushaka gukundanamo nibwo bubafasha kugera kuri ya vision mwa mwasetinze nk'abakundana so fie karame Miss Ruganza karame thank you to participate in this show you're welcome abakunzi bacu nabo reka tubashimire ngira ngo bagenda batwereka ko baba bari kumwe natwe sinzi nimba hari ikintu wababwira dusoza ikiganiro cyacu tubonana mu bindi biganiro bitaha nk'ibisanzwe bakunzi ba M250 TV mbere na mbere mbashimiye ko mwahisemo M250 TV kwabumvisha ikiganiro kuva ku ntangiriro kugera ku musozo ni iby'agaciro gakomeye hari ibindi wakabaye urimo hari izindi sheno wakabaye ukurikiye ariko wahisemo M250 TV ni iby'agaciro gakomeye rero niba koko uri gukunda ibiganiro byacu twereke ko wabikunze ukore like
mbere na mbere ukore subscribe, niba kwanze ikiganiro ukore like, then ukore share ku nshuti zawe, kuko ibyo tuvuga hano byagufasha nabo byabafasha, buriya buri muntu agenda akura make kugira ngo akamufashije cyangwa se akawe yamanaga ariko sa akagakosora. Sharinga bagenzi bawe rero kugira ngo amakuru ntuyiherera, naho ubwo tuyahererekanye tuyasangizanye, ibintu bishobora kugenda neza, ibintu birushaho kugenda neza. Guys, ikiganiro cyacu abari akagaruka buri munsi, buri munsi kuva saa 11 rwose video iba yagezeho hano ku rubuga, ubundi ukayifungura ukayumva ukayisangiza abandi, nk'uko Fiyete yarabivuze Miss Ruganze, ubundi ibintu bikarushaho kugenda neza. Dusangira amakuru tuyazana hano ku meza, buri wese agafataho, noneho mukanibukiranya kwa kundi mwabikoraga kera, ubundi mukongera mukibisa urukundo ruryoshye, urukundo rukaganza. Yeah. It's Ruganze TV show. Sibyo. Sibyo. So guys, ciao ciao, turabakunda cyane, yete ngira ngo ikiganiro nakagaruka. Bye. Bye.